Ibe byiza nshuti bakunzi ba televiziyo Rwanda aho ino mwanya w'amakuru mu Rwanda mu buryo burambuye amakuru agiye kwibanda kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira abakurikiranira hafi iby'icyorezo cya COVID-19 basanga uburyo Rwanda rwitwaye mu guhangana nacyo muri uyu mwaka birugira kimwe mu bihugu bishobora gutsinda rubikesha cyane kugeza urukingo kuri benshi kuri wa kabiri inteko rusange ya Sena mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda yashyizeho komisiyo idasanzwe igiye gucukumbura ibibazo binyuranye iri mu midugudu y'icyitegererezo IDP Model Village. Polisi y'u Rwanda yasoje ukwezi kwahariwe ibikorwa bya polisi iha abaturage batishoboye inzu zo guturamo ndetse n'ibindi bikorwa bigamije iterambere ry'imibereho myiza n'ibikoresho ndetse n'ibikorwa bifite agaciro k'amafaranga y'u Rwanda akabakaba miliyari. Namakuru mugiye kugezweho nanjye Wera Jean Maurice. Abakurikiranira hafi iby'icyorezo cya COVID-19 basanga uburyo u Rwanda rwitwaye mu guhangana nacyo muri uyu mwaka birugira kimwe mu bihugu bishobora kugitsinda rubikesha cyane cyane kugeza urukingo kuri benshi. Ni mu gihe 80% by'abaturarwanda bafite kuva ku myaka 12 kuzamura bamaze kubona byibura dozi imwe y'urukingo rwa COVID-19 ndetse ingamba zo kwirinda iki cyorezo zikaba zikomeje kubahirizwa nta kujenjeka. Divin Wire arakomeza. Umwaka wa 2021 watangiranye n'ubwiyongere budasanzwe bw'abandura COVID-19 ndetse bituma nyuma y'iminsi mikuru ya Noheli ya 2020 n'ubunani umujyi wa Kigali ujya muri gahunda ya guma mu rugo igitaraganya. Isi yose yari ihanze amaso inkingo ariko icyo gihe zabonaga umugabo zigasibundi. Icyakora mu mezi atatu ya mbere u Rwanda rwatangiye kubona nkeya ndetse muri werurwa hatangira ibikorwa byo gutanga doze ya mbere y'urukingo ku bageze mu zabukuru n'abarwaye indwara zidakira urukingo rwageze no ku mfungwa n'abagororwa. Ruratuma nongera kumva yuko ndiho kandi mfite n'ejo hazaza ndiho ariko ibi byose mbikesha ubuyobozi bwiza mbikesha Perezida wa Repubulika ubu rero ndamushimira byimazeye cyo nabyakiriye neza kuko ni igihugu cyacu cyadufashije kugira ngo tubone vaccin tutanishyuye. Muri icyo gihe ni nabwo abakora mu nzego z'ubuzima n'abandi bo ku ruhembe rw'imbere bakingiwe. Gusa nubwo inkingo zari zikiri nke cyane ugereranyije n'umubare w'abazikeneye, Minisitiri w'Ubuzima Dr. Daniel Ngamije yatanze icyizere cyo kubona izindi. Twari twatangiye dufatira ku myaka 65 kuzamura, ariko turebye ukuntu inkingo zari zihari, turanamanura tugeza kuri 60 nabo baje, turabakingira cyane cyane abafite indwara zitandukanye basanganywe bamaranye igihe, nabo turi kubakira. Uko rero inkingo zizaboneka kandi duteganyije kubona inkingo mu minsi iri imbere, nibaza ko mu kwezi kwa gatatu mbere yuko kurangira dushobora kubona izindi nkingo, ubwo tuzakomereza aho tuzaba tugeze. Nubwo igihugu kitigeze gitezuka ku ngamba zo kwirinda no gukumira iki cyorezo, kuva mu ntangiriro z'ukwa gatandatu kugeza hafi mu kwa cyenda, COVID-19 yongereye umurego nyuma y'aho virusi yihinduranyije yamenyekanye nka Delta igeze mu Rwanda. Muri ayo mezi nibwo hafi 80% y'abasaga 1,300 bamaze guhitanwa n'iki cyorezo bapfuye, abarwariye kwa muganga bariyongera ndetse bisaba igihugu gushora imari mu bikorwa remezo birimo inganda z'umwuka wo guhumeka wa oxygen, hafungurwa n'amavuriro mashya y'abarwayi ba COVID-19 hirya no hino mu gihugu. Ubu nababwira ko nk'ibitaro bya Rwinkwavu bifite ubushobozi, bifite uruganda rwo gutanga oxygen, ibitaro bya Kirehe bifite uruganda rwa oxygen, Nyarugenge buriya nayo ifite uruganda rwa oxygen kugira ngo ibashe guhaza bari abarwayi, ibitaro bya Ruhengeri bifite uruganda rwa oxygen, ibitaro bya CHB bifite uruganda rwa oxygen, muri Kigali bya Kanombe ndetse na CHK bifite uruganda rwa oxygen, ndetse leta y'u Rwanda yongera imbaraga mu bitaro bya Faisal twongera ubushobozi bw'uruganda rwabo kugira ngo rushe kwa rwahaza rwasagurira n'ibitaro byo mu mujyi wa Kigali. Ibitanda bijyanye byo twita isolation byari bingana na 500 birengaho gato, noneho ibya ICU bigeze kuri 180, ariko uko tugenda tunabyongera, ariko kugeza ubu ntabwo turarengerwa cyane. Hagati aho ariko ibikorwa byo gutanga urukingo rwa COVID-19 nabyo byarakomezaga uko inkingo zagendaga ziboneka, ndetse hakiyambazwa na za kajugujugu z'inzego z'umutekano mu kuzigeza hirya no hino mu ntara kugira ngo zihite zikoreshwa
kimwe mu byashimangiye ubufatanye bw'inzego zose mu rugamba rwo guhangana n'iki cyorezo. Mu kwezi kwa cyenda mu mujyi wa Kigali hatangiye gukingirwa buri wese ufite kuva ku myaka 18 kuzamura. Gahunda yahise ikomereza hirya no hino mu gihugu, ndetse mu kwezi gushize urukingo rugera no ku ngimbi n'abangavu bafite kuva ku myaka 12 kuzamura. Kimwe mu byatumye u Rwanda rubona inkingo zabizanyuze muri gahunda ya COVAX, izo rwahawe n'ibihugu by'inshuti cyangwa izo rwaguze, n'uburyo rwitwaye muri iki gikorwa cy'ikingira aho nta rukingo na rumwe rwapfuye ubusa. Perezida w'inama y'abakuru b'ibihugu byibumbiye mu muryango umwe bw'Uburayi, Charles Michel, muri Werurwe yari kumwe n'umunyamabanga mukuru wa Francophonie, Madame Louise Mushikiwabo, bihera ijisho igikorwa cyo gutanga urukingo rwa COVID-19 ku kigo nderabuzima cya Mayange mu karere ka Bugesera. Mu by'ukuri nanyuzwe n'uburyo abantu bose ubona babigize ibyabo, baba abaturage muri rusange, inzego z'ubuzima, ariko cyane cyane abajyanama b'ubuzima, ubona ko babikora mu nyungu rusange bashyize hamwe n'abaturanyi babo. Ikindi kintu cy'ingenzi cyanshimishije ni uburyo habayeho guhuza iki kibazo cy'ubuzima n'ikoranabuhanga. Ni ibintu by'ingirakamaro kuko usanga hari uburyo bw'imicungire y'amakuru, ukabuzi ngo ninde wakingiwe, azahabwa urukingo rwa kabiri ryari, ku buryo bifasha abayobozi kubona intambwe iterwa muri ibi bikorwa byo gukingira. Umwaka wa 2021 ugiye kurangira, abakaba miliyoni 5 n'igice bakingiye byuzuye, mu gihe hafi miliyoni 8 bamaze guhabwa byibura dozi imwe, naho dozi ishimangira nayo ikaba ikomeje gutangwa. Mu ijambo rigaragaza uko igihugu gihagaze, Perezida Kagame yavuze ko uyu mwaka usigiye u Rwanda amasomo ashingiye ku kwishakamo ibisubizo mu guhangana n'iki cyorezo, ndetse n'ibindi bishobora kwibasira igihugu. Uyu ni umwaka wa kabiri dusoje duhanganye n'icyorezo cya COVID-19. Byadusabye kwiga vuba nk'igihugu kugira ngo tumenye guhangana n'ibibazo bishya byatewe n'icyo cyorezo uko cyagiye gihinduka. Icyakora twashoboye gutera intambwe nziza kandi igihugu cyacu gihagaze neza. Bumwe mu buryo bw'ingenzi twifashishije mu kurinda Abanyarwanda ni ugukingira igihugu cyose urukingo rwa COVID-19. Kugeza ubu 80% y'abaturage bacu, guhera ku bafite imyaka 12 kuzamura, bahawe nibura urukingo rumwe. Uko dukomeza gutera intambwe tujya imbere, tugomba kurushaho kwigira kandi tukitegura guhangana n'icyashaka kuduhungabanya. Niyo mpamvu twatangiye gufatanya n'imiryango ari ubumwe bwa Afurika n'ubumwe bw'ibihugu by'Uburayi, ndetse n'amasosiyete nka BioNTech mu gukorera inkingo n'indi miti mu Rwanda guhera mu mwaka utaha. Kimwe n'ahandi ku isi, umwaka wa 2021 urangiye mu Rwanda hari ingamba zo guhangana n'ubwandu bwa COVID-19 bwongeye kwiyongera bitewe na virusi yihinduranyije izwi nka Omicron. Divin Uwayo, Televiziyo Rwanda. Mu gihe imibare yerekana ko ubukungu bw'u Rwanda bwazamutse ku gipimo cy'icumi n'igice kimwe ku ijana muri uyu mwaka, abasesengura ibijyanye n'ubukungu basanga kongera amafaranga ashyirwa mu kigega nzahurabukungu ari kimwe mu bitanga icyizere ko ubukungu buzakomeza kuzamuka neza mu myaka iri imbere, kuko amafaranga ava muri iki kigega azarushaho kugera kuri benshi bafite aho bahuriye n'ubukungu bw'igihugu. Jean Claude Mtuyezo yateguriye inkuru irambuye. Perezida wa Repubulika Paul Kagame yashimangiye ko igihugu cyakoze uko gishoboye gihangana n'ingaruka COVID-19 yize mu buzima rusange bw'igihugu harimo n'ubukungu. Ibi bikaba byaratanze umusaruro uko bwakomeje kuzamuka muri uyu mwaka ugana ku musozo. Bitewe n'ibyemezo bishingiye ku bushishozi byafashwe muri uyu mwaka, ubukungu bw'u Rwanda bwariyongeye bishimishije kandi twizeye ko bizakomeza. Ikigega cyo kuzahura ubukungu kingana na miliyari 100 z'amafaranga y'u Rwanda kugeza ubu cyafashije ubucuruzi bwibasuwe cyane harimo n'urwego rw'ubukerarugendo no kwakira abashyitsi gukomeza gukora kandi bagakomeza guha Abanyarwanda akazi. Twakusanyije andi mafaranga azafasha mu gice cya kabiri cy'iyi gahunda, azakomeza kunganira ishoramari risanzwe mu gihugu
ndetse nirishya. Imibare igaragaza ko ubukungu bwazamuze ku kigero cya 3.5% mu gihembwe cya mbere cya 2021 buzamuka kuri 20.6% mu gihembwe cya kabiri, naho gihembwe cya gatatu buzamuka ku kigero cy'11.1%. Ni mu gihe ubukungu bwari bwagabanutse ku gipimo cya 3.4% munsi ya 0 mu mwaka wa 2020. Umusaruro w'ubuhinzi wazamutseho 6% ugereranije no mu gihembwe cya kabiri, bituma uru rwego rwiharira uruhare rwa 25% ku musaruro mbumbe w'igihugu. Umusaruro w'inganda wazamutse ku gipimo cya 12%, zigira uruhare rwa 21% ku musaruro mbumbe wose, naho urwego rwa serivisi ruzamuka ku gipimo cya 11% rwiharira uruhare rwa 48% by'umusaruro mbumbe w'igihugu GDP mu gihembwe cya gatatu cy'uyu mwaka. Abikorera basobanura ko gukomeza kuzahuka k'ubukungu kwagiye kugirwamo uruhare rukomeye no kuba leta yaragize bimwe yigomwa nko kuvanaho imwe mu misoro ku bacuruzi, kongera gukomererwa gukora n'ibindi. Navuga ko ibyo bikorwa byose byagize uruhare rukomeye cyane runini cyane mu kutasubira inyuma k'ubucuruzi bw'igihugu, cyane cyane ku bafite inganda, kuko twagiye tubona ubufasha butandukanye bwatangwaga na leta y'u Rwanda, cyane cyane ikangurira abacuruzi gukora cyane, bityo bituma turushaho gukora natwe kugira ngo tubashe guhangana n'ibibazo byari bihari, cyane cyane byari bitewe n'icyorezo cya COVID-19. Ingamba zinyuranye zafashwe zigamije kuzahura ubukungu nizo zagize uruhare mu gutuma budasubira inyuma. Ikigega nzahura bukungu nacyo cyagobotse abikorera, cyatangiranye miliyari 100 z'amanyarwanda, aho 90% byayo amaze gukoreshwa. Iki kigega cyafashije kandi amahoteli 141 yahawe miliyari 50.5, ibikorwa byo gutwara abantu n'ibintu byahawe miliyari 7.5, ibigo biciriritse n'ibinini byahawe miliyari 10.3, naho abacuruzi bato 3,977 basaranganywa miliyari 3.8, ndetse iki kigega kikaba kimaze kubona izindi miliyari 550 z'amanyarwanda. Umuvugizi w'urugaga rw'abikorera mu Rwanda Tonese Ntagengerwa avuga ko hari icyizere ko mu mwaka utaha abikorera bazakomeza gushyira ingufu mu mirimo ituma ubukungu budasubira inyuma. Icya gatatu navuga ko giterwa n'abikorera ku giti cyabo, aho nabo bari birinze gucika intege. Byarashobokaga yuko umuntu abona ashoye imari hanaha agahomba, yashora hari agahomba akumva ko birangiye, ariko ubona abenshi bagiye harimo bajya bahindura uburyo bw'imikorere, ibyo bakoraga bakabihindura cyangwa se bakongeramo ibindi bituma babasha guhangana n'ibibazo bahuye nabyo. Ibyo nabyo navuga ko ari iby'ingenzi, ariko muri byose hamwe navuga ko bifashwa n'ubukungu bw'igihugu uko buteye. Ubukungu bw'igihugu nabwo bwabashe gufasha abantu gukomeza guhangana n'ibibazo byari biriho. Kuba imibare y'abakingirwa ikomeza kwiyongera bikomeza kurema gatima abikorera bo mu Rwanda, kuko bizera ko imyanzuro irimo naguma mu rugo itazafatwa, bityo bikabaha uburyo bwo gukomeza ibikorwa byabo. Abasesengura ibirebana n'ubukungu bashima ko leta ikomeza gushyira imbaraga mu gutera inkunga ibikorwa by'abikorera, kandi bikazagira no kuba ku nzego zo hasi. Kuko ubundi igihombo kiza cyihuta, ariko ku kigabanya cyangwa se kongera kunguka burya bigenda buhoro. Niyo mpamvu rero utavuga ngo umunsi umwe haje amafaranga ibintu byasubiye mu buryo, oya, bizafata igihe, bishobora gufata imyaka 3-4-5. Ahubwo yenda icyo abantu bakora ni gukomeza tukigengesera. Icyatumye tuguma mu rugo ntikigaruke, bigatuma noneho abantu bakomeza gukora cyane, igihombo kikagabanuka, imirimo ikagaruka, na ba bantu barwiyemezamirimo batoya, umuntu ukora ubucuruzi buto buto batari ibigo binini, nabo uko ubushobozi buzagenda buboneka nabo bahabwe ari amafaranga agoboka abantu. Biteganijwe ko ubukungu bw'u Rwanda buzazamuka ku gipimo cy'10.2% uyu mwaka 2021, bukazazamuka kuri 7.2% muri 2022, bukazazamuka kandi ku mpuzandengo ya 7.9% muri 2023, mbere y'uko buzamuka ku gipimo cya 7.5% muri 2024. Mu mwaka wa 2020 ubukungu bw'u Rwanda bwari bwagabanyutse ku gipimo cya 3.4% munsi ya 0. Ikiro cya gipimo gikomeye mu by'ukuri, ariko igitanga cyangwa nge nashimije nuko ubu Rwanda ubu ngubu uyu mwaka wa 2021 ugiye kurangira wagaje ku gipimo cya 10.1%. Ikigaragara rero cyangwa igitanga icyizere yuko mu myaka iri imbere ubukungu buzarushaho kuzamuka nk'uko abikorera ndetse n'ubuyobozi bakomeza babitangaza. Jean-Claude Mutuyezu, Televiziyo y'u Rwanda, Kigali.
Kuri wa kabiri inteko rusange ya Sena mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda yashyizeho komisiyo idasanzwe igiye gucukumbura ibibazo binyuranye biri mu midugudu y'ikitegererezo izwi nka IDP Model Village mu rurimi rw'icyongereza ndetse n'indi midugudu leta ituzamo abantu banyuranye mu rwego rwo gukemura ibibazo by'abadafite aho baba. Biteganyijwe ko iyi komisiyo izamara igihe kingana n'ukwezi kumwe gishobora kongerwa inshuro imwe gusa ikazibanda ku kureba imiterere y'ibikorwa remezo byashyizwe muri iyi midugudu harimo amazi, amashanyarazi n'imihanda. Iyi komisiyo idasanzwe ariko ikazanacukumbura imibereho myiza n'iterambere by'abatujwe muri iyi midugudu, imyigire y'abana babo, imyidagaduro, imibanire hagati yabo, gahunda ndi umunyarwanda, imiyoborere muri iyi midugudu ndetse n'uruhare rw'abagenerwabikorwa batujwe muri iyi midugudu mu kwibungabunga ndetse no kwiteza imbere. Aka kazi kakazakorwa na komisiyo idasanzwe igizwe n'abasenateri batandatu bazaba bayobowe na senateri Mureshyankwano Marie Rose. Izibanda ku kumenya ibibazo byaba biri mu midugudu, yaba imidugudu y'icyitegererezo ndetse n'indi midugudu leta ituzamo abantu banyuranye mu rwego rwo gukemura ibibazo by'abadafite aho baba. By'umwihariko rero ikazita ku bintu bikurikira harimo kureba imiterere y'iyi midugudu. Buriya gahunda leta yashyizeho iyi midugudu hari ikigamijwe, hari hagamijwe imibereho myiza y'abaturage n'iterambere ryabo, hagamijwe kugira ngo abadafite amacumbi bayabone, ariko hanagamijwe no kugira ngo abatuye mu ahantu habi cyangwa se mu manegeka nabo batuzwe neza. Iyi komisiyo rero yashyizweho na Sena izibanda kureba imiterere y'iyo midugudu, bivuze ibiyigize. Mu biyigize harimo bitandukanye, harimo ibikorwa remezo nk'inyubako, imihanda, amashuri, amavuriro n'ibindi byashyizwe muri iyo midugudu kugira ngo bihindure ubuzima bw'abayituye. Muri rusange icy'ingenzi nyamukuru kizaba kitujyanye nk'abasenateri ni ukureba uburyo abatujwe muri iyi midugudu byahinduye ubuzima bwabo burushaho kuba bwiza, tukareba ibibazo byaba birimo. Ariyo mpamvu tuzareba nyine tukareba abayitujwemo, tukareba imibereho yabo, tukareba imibanire hagati yabo, tukareba niba abana babo biga, tukareba niba babungabunga ibikorwa remezo bahawe, yaba amazu, yaba n'ibindi, tukareba noneho n'ibyagomba gushyirwa muri iyo midugudu ko byashyizwemo. Harimo nk'amazi, amashanyarazi, ibiraro by'inka ko banazihawe, n'uburyo bicunzwe. Ariko tukanibanda cyane cyane kumenya uko byahinduye ubuzima bwabo, kuko ntabwo dushidikanya ko harimo ubuzima bwabo bwarushaho kuba bwiza, ariko nanone tuzamenya cyane cyane n'ibibazo byaba biri muri iyo midugudu, hanyuma nk'uko biri mu nshingano za Sena tugira inama guverinoma icyakorwa kugira ngo intego cyangwa se icyatumye iyo midugudu yubakwa kigezweho nk'uko leta yubatse imidugudu yifuza ko abayituzwemo ubuzima bwabo bwahinduka bukarushaho kuba bwiza, bakarushaho no kwiteza imbere. Murakoze. Andi makuru twabateguriye. Igihugu cya Niger cyahaye iminsi irindwi gusa abanyarwanda 8 baherutse koherezwayo u Rwanda rutabimenyeshejwe n'urwego rwasigaranye akazi kasizwe n'inkiko mpuzamahanga mpanabyaha za Loni zirimo n'urwari rwarashyiriweho u Rwanda TPLF rwari muri Arusha muri Tanzania. Iteka ryasohowe n'iki gihugu cya Niger rigashyirwaho umukono na Minisitiri w'Umutekano Bwana Hamadou Adamou Soule riravuga ko aba banyarwanda ari zigiranyirazo prote. Nzonemeye François Xavier, Ntiziryayo Alphonse, Muvunyi Tarcisse, Ntagerura André, Sengiyumva Anatole, Mugiraneza Prosper ndetse na Sagahutu Innocent. Uko ari 8 ngo bari baraheze muri Arusha ku cyicaro cy'urukiko rwahoze Arusha nyuma y'ibihugu byinshi byanze kubakira, nubwo muri ibyo bihugu harimo ibicumbiki imiryango yabo kugeza n'uyu munsi. Iki cyemezo Niger ifashe icyo kubirukana ku butaka bwayo ikabivuga ko gishingiye ku mpamvu za diplomasi cyangwa se iz'ububanyi n'amahanga. Iki gihugu kandi kikaba cyasabye Minisiteri y'Umutekano no kwegereza
kuyoboza abaturage ndetse n'ubuyobozi bukuru bwa polisi y'igihugu kuzakurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'iki cyemezo. Ni mu gihe mu minsi ishize u Rwanda rwari rwasabye ibisobanuro uru rwego mpuzamahanga rwasigaranye imirimo y'insigarira y'inkiko mpuzamahanga mpanabyaha ku bijyanye n'aho Abanyarwanda umunani bagizwe abere cyangwa bakatiwe n'urukiko rwahoze arusha bakarangiza ibihano byabo baherutse kwimurirwa muri Nigeria u Rwanda rutabimenyeshejwe. Iki kibazo kikaba cyaragarutsweho na ambasaderi w'u Rwanda mu muryango w'abibumbye Valentine Rugwabiza akigeza kubagize akanama k'umuryango w'abibumbye. Icyo gihe akaba yaravuze ko u Rwanda rwizera ko igihugu cya Niger kizuzuza inshingano zacyo neza mu guharanira ko nta n'umwe muri aba Banyarwanda umunani uzakoresha ubutaka bw'iki gihugu cya Niger mu gutegura no gukora ibikorwa byagira uruhare mu guhungabanya umutekano w'akarere k'ibiyaga bigari. Hagati aho guverinoma y'u Rwanda ikaba kandi yarakomeje nayo gusaba ko aba bantu bakoherezwa mu Rwanda kuko ari Abanyarwanda. Polisi y'u Rwanda yasoje ukwezi kwahariwe ibikorwa bya polisi, ikaba yahaye abaturage batishoboye inzu zo guturamo ndetse n'ibindi bikorwa bigamije iterambere ry'imibereho myiza n'ibikorwa bifite agaciro k'amafaranga y'u Rwanda kabakaba miliyari. Mu nkuru irambuye twateguriwe na Jean Paul Turatsinze. Mu mujyi wa Kigali ibikorwa bya polisi byibanze kuri gahunda zo gushishikariza abaturage kubahiriza ingamba zo kwirinda no gukumira icyorezo cya COVID-19. Uturere tugize umujyi wa Kigali n'imirenge hateguwe amarushanwa y'ubudasa mu kubahiriza ingamba, hakagenda hakorwa udushya dutandukanye. Umurenge wa Bumbogo mu karere ka Gasabo niwo wahize iyindi 34 igize uyu mujyi. Ubuyobozi bw'uyu murenge bwashyikirijwe imodoka, naho akarere ka Kicukiro niko kaje ku mwanya wa mbere gahabwa igikombe. Ariko harimo umwihariko wo gushyira za kamera zihurizwa hamwe mu cyumba twise command center, ziri ahantu mu masantre aho twita hotspot, ahurira abantu benshi, zidufasha kwibutsa abaturage gukora bwa bukangurambaga bitagusaba gushyira buri mukozi aho hantu, ukaba uri mu biro cyangwa se uri muri cya cyumba, uri umuntu umwe ukabasha gukontrola zone zigera kuri 10 cyangwa kuri 15. Muri uyu mujyi kandi hatanzwe inzu ku mukecuru utishoboye mu murenge wa Nduba. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Pidanse Rubingisa avuga ko nubwo hashojwe amarushanwa ku bijyanye n'ingamba zo kwirinda no gukumira icyorezo cya COVID-19, urugendo rukiri rurerure. Mu ntara y'Iburengerazuba abaturage bamurikiye imwe mu mishinga polisi yateye inkunga irimo koperative esheshatu z'abagore bahoze bakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka butemewe. Ni imishinga yatwaye amafaranga agana na miliyoni 40,200,000. Uvuga ngo twari twarahombeye mu mipaka, ubu rero urabona ntabwo tukiri ba badama bo kwirirwa twiyambitse ibintu byo kurya cyangwa imyenda ngo babidukuremo. Ubu twabaye amakoperative dusigaye dukora. Ndishimye, sinabona n'ubu mubona ndimo ndira, ntabwo ari agahinda ahubwo ni umunezero wasaze. Gusoza ukwezi kwahariwe ibikorwa bya polisi y'u Rwanda mu ntara y'Iburasirazuba byabereye mu karere ka Gatsibo. Muri iyi ntara y'Iburasirazuba hubatswe inzu 7, ni ukuvuga imwe muri buri karere, zikaba zahawe abaturage batishoboye ubwogero bw'inka bugera kuri 13, ingo zigera ku 458 zihabwa amashanyarazi akomoka ku mirasire y'izuba, abaturage bagera ku 1,000 batangirwa ubwisungane mu kwivuza, ndetse n'imiryango 4 yorozwa inka, byose bikaba byaratwaye ingengo y'imari y'amafaranga miliyoni zisaga 191. Ni ibikorwa remezo byakiriwe neza n'abaturage. Bacana ku mugoroba n'abana iyo bashatse gusoma bajya mu bitabo bagasoma bareba nta kibazo, ubundi batega kwiga ku manywa ariko nako umugore abariga nta kibazo. Bampaye aho kuba heza, bampaho nicara ndushye, bampaho ndyama ndushye, mbese ibintu byose barabinkorera. Naho mu ntara y'Amajyaruguru iki gikorwa cyabereye mu karere ka Burera, umubyeyi w'Amahoro Angelique utuye mu murenge wa Cyanika mu kagari ka Gisovu wari umaze imyaka inatagira icumbi yashyirijwe inzu yo kubamo kandi igezweho. Ni igitangaza gikomeye kuri njyewe kuko rwose byari binkomeye cyane, ubwo ndabashimiye rwose, nkashimira na perezida wacu Paul Kagame wabinyujije mu buyobozi bwa polisi bakaza kunyubakira inzu nziza y'igitangaza. Ku rwego rw'intara y'Amajyepfo gutaha ibikorwa bya polisi y'u Rwanda byabereye mu karere ka Muhanga mu murenge wa Mushishiro, aho umuryango wa Rwihandagaza Fideli washyikirijwe inzu igezweho nyuma yo kwimurwa mu manegeka aho bari batuye bonyine. Uyu musaza avuga ko gutuzwa hamwe n'abandi ku mudugudu bizamufasha kugira amasaziro meza. Imana ibahe umugisha ibongere imbaraga
rwose nyine perezida Paul Kagame wakoze ibindi bakaba intekerezo nziza nawe akaba kamwumvira nyine rwose baramwumviye nyine ubuyobozi ni bwiza ntacyo nabonenga rwose nyine kuba ndane hano ndishimye muri intara polisi yubakiye abatishoboye inzu 8 ingo 1070 ziracanirwa hakoreshejwe amashanyarazi aturuka ku mirasire y'izuba umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera yasabye aba baturage kubyaza umusaruro ibikorwa remezo bahawe n'ubufasha ku buryo bizababera inzira nziza yo kwirinda ibyaha no gutangira amakuru ku gihe aho bakeka ko haba intandaro y'icyaha dufatanye mu kurwanya ibyaha batangira amakuru ku gihe ikindi cyo cyose cyabateza umutekano mu kinyamuneka bacyamagane ariko haya polisi amakuru ikindi cyakabiri nuko ni bikorwa biteza imbere abaturage imibereho myiza mwabyiboneye ibyo rero twiteze ko bizabateza imbere ndetse bakabera imbuto nabandi mu bikorwa bitaha biteganyijwe yuko nabo bazaba bafite aho bageze nabandi bazabareberaho ikindi rero gikomeye nuko biri muri gahunda z'igihugu zijyanye no guteza imbere abaturage n'imibereho myiza yabo muri uku kwezi kwahariwe ibikorwa bya polisi mu gihugu hose hubatswe inzu 30 imirasire y'izuba yacaningwa 4,578 imiryango 1,600 yishyura ubwisungane mu kwivuza koperative 11 zahawe ibikoresho bigezweho bibafasha kwiteza imbere aborozi b'inka bubakiye ubwogero bw'inka 13 ndetse n'imiryango 4 yorojwe inka hakaba n'imodoka imwe yatanzwe ku bufatanye bwa polisi n'umujyi wa Kigali ni ibikorwa byose hamwe byatwa amafaranga y'u Rwanda asaga 1,997,000 Jean Paul Turatsinze Kigali. Namakuru ya televiziyo Rwanda ukomeje gukurikira nyuma yuko Societe Rwanda yahagaritse ingendo zayo muri Dubai bamwe mu bacuruzi baravuga ko izi ari zimwe mu ngaruka za COVID-19 bakabavuga ko batangiye kwitoza gukoresha ikoranabuhanga mu gutumiza ibicuruzwa Mbabazi Dorothy dufite inkuru irambuye Tariki ya 17 Ukuboza nibwo sosiyete y'ubwikorezi bwo mu kirere ya Rwanda yasohoye itangazo rihagarika by'agateganyo ingendo z'indege ziva cyangwa zerekeza i Dubai muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu ku mpamvu zitaramenyekana. Bamwe mu bacuruzi bavuga ko bitewe n'icyorezo cya COVID-19 batangiye kwimenyereza gutumiza ibicuruzwa hifashishijwe ikoranabuhanga nubwo bitaranozwa neza. Usanga Dubai turangurayo produits zitandukanye. Hari amatelefone amakompyuta ariko yutajyagayo wanatumaga bicuruzwa byose nk'ibikoresho bya elektronike by'amatelefone mashini byo ngiye tubikura Dubai umuntu yari yiteguye kugenda wari ugiye kurangura wari ugiye gutembera cyane cyane nk'abari bagiye muri vacances urabizi ko ibari ibihe bya vacances ku bantu bamwe na bamwe ubu rero hagiyemo ikindi kiciro cy'uko ushobora kuzajya ivanza ugatuma hiriya sample icyo gicuruzwa kikaza ukabanza ukakireba wamara kukireba ukizera no kwemeranya na nyiri kukigurishaho ku giciro ukabona kuba wabona gutanga order ukagura so urumva bizafata ikindi gihe nanone kugira ngo bya bintu bikugereho impuguke mu by'ubukungu Nsanzimana Bernard avuga ko kuba hasubitswe ingendo zijya cyangwa zivi Dubai bidakuraho ko abakora ubucuruzi bakomeza kubukora hifashishijwe ikoranabuhanga icyakora kemeza ko byanze bikunze ubukungu bw'igihugu buzagirwa ingaruka bitewe n'ibihe by'iminsi mikuru aho ingendo zakorwaga ku bwinshi Corona is a technology imaze kubaho imaze gutera imbere hari ibisubizo byabonetse muri technology Buri Dubai abantu bagiye bagiye kurangura abagiye bagiye mu nama za business z'ubucuruzi z'ubushabitsi izo nama zishobora gukoreshwa gukorwa hifashishijwe ikoranabuhanga no gucuruza abantu ubungu basigaye batumiza ibicuruzwa haba no mu Bushinwa nahe bikoresheje ikoranabuhanga wenda hakajya hakora indege zitwara imizigo ibyo byo nibyo byagiye bikorwa n'ubungu icyo kintu gishobora kuba cyatekerezwaho nk'izitwara imizigo zikaba zakomeza zikagenda aho ntago haba hari ubuhererekanye buri hejuru bwa coronavirus ariko turi mu bihe bidasanzwe ubwo rero n'abacuruzi abakora ubushabitsi mu buryo butandukanye nabo bagomba gukora mu bihe bidasanzwe
Imibare itangwa n'urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB igaragaza ko mu mwaka w'2017 ibyo u Rwanda rutumiza muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu byavuye ku gaciro ka $166.4 million bigera kuri $237.7 million z'amadolari ya Amerika mu mwaka w'2018. Ni mu gihe ibyo rwoherezayo byavuye kuri $237.7 million mu mwaka w'2017 bigera kuri $280,000 z'amadolari ya Amerika mu mwaka w'2018. Mbabazi Dorothy, I Kigali. Mu gihe ubwandu bushya bwa COVID-19 bukomeje kwiyongera, bamwe mu baturage bayirwariye ahangaha baravuga ko iki cyorezo abantu batagomba kugikerensa kuko gikomeye kandi cyanahitana n'ubuzima bw'umuntu mu buryo bita imikino. Shadia Providence adufite inkuru irambuye. Nyuma yo kurwara COVID-19 bakagera kure, bamwe mu bayirwaye bakaza kuyikira bavuga ko abantu badakwiye gukerensa COVID-19 kuko ishobora kwiba ubuzima bw'umuntu mu gihe gito, bityo ko bagakwiye gufata ingamba nk'uko Leta ibibasaba, bakirinda ikwirakwira ry'ubwandu bushya bwa Omicron. Nkanjye nyirwara yari gripe, numvaga ari gripe bisanzwe, ubundi sinyajya kwa muganga narwaye gripe. Imikino bayireke, imikino bayireke kuko nta ukina n'indwara, nta ukina n'icyorezo. Cyane cyane ko urupfu ntabwo ari second chance. Iyo upfuye upfuye iriho narayirwaye, babireke bakomeze kwirinda. Nta kuntu nawe wakumva ikintu gisaza amahanga ngo nawe wicara ugikinishe. Cyane cyane njyewe iyo numvishije imyari y'abantu bandura igihe cyose mba numva afite impungenge, ubona hari indwara nyinshi ushobora kuvuga ngo zandura wenda ari waziteye, ariko iyi ndwara yo ni ikintu kiza mu mwuka cyajengereje isi, kuko bagomba kumenya ko ihari bagashaka kugerageza uburyo ki bayirinda kandi cyangwa bakarinda na bagenzi babo. Umuyobozi ushinzwe itumanaho mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC ni Ingenera Mahoro Julien avuga ko kugeza ubu mu bitaro hari abarwayi barembye nubwo atari benshi, bityo ko abantu bagakwiye gushyira imbaraga mu kwirinda kuko ubwandu bushya bwa Omicron bwandura vuba cyane. Aho bigaragaye yuko umuntu yarembye hari uburyo akorerwa evacuation akavanwa mu rugo aho yararwariye akajyanwa mu kigo cyita ku barwayi ba COVID-19. Uyu munsi rero dufite ikigo cy'Akanyinya gifunguye, kandi nk'uko mubibona kirimo abarwayi barembye donc bari kwitabwaho mu buryo buhoraho cyangwa se bari ku mwuka bakurikiza ingamba zose zo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19. Nta muntu n'umwe wifuza yuko twasubira muri situasiyo zituma igihugu gifata ingamba zibangamira ubuzima bwacu kurushaho. Iki cyorezo ubwacu ni twe twenyine tugomba kugitsinda, kandi buri wese agomba kugiramo uruhare. Ubushakashatsi buvuga ko ubwandu bushya bwa Omicron bwandura vuba cyane kandi ku buryo bwihuse, ngo bushobora kwandura inshuro 70 ugereranyije n'ubundi bwandu bwagiye bugaragara. Witonze Providence Shadia, I Kigali. Tudatinze reka tunyarukire mu makuru avugwa mu mikino. Ndi kumwe na Faraji Nitegeka. Primus National League kuri ubu ngo bigeze ku munsi wa kangahe, ni iyihe ekipe yatsinze indi uno munsi? Urakoze cyane. Igeze ku munsi wa 11, imikino itatu yabaye, ikipe yashoboye gutsinda ni Marine gusa. Reka abe nayo duheraho muri shampiyona y'igihugu mpira w'amaguru, aho uyu munsi imikino itatu rero yakinwe, ikipe ya Rayon Sport ikaba yanganyije ubusa ku busa n'ikipe ya Gicumbi. N'umukino wabereye mu karere ka Gicumbi, aho ikipe ya Rayon Sport itabashije kongera kureba mu izamu ngo nibura yongereye ihagurutse cyangwa se ishimishe abafana bayo. Gusa uretse uwo mukino, ikipe ya Marine yatsindaga Etoile de l'Est ibitego 2-1. Umukino wabereye kuri Stade Umuganda, naho ikipe ya Etincelles FC ikaba yanganyije na Musanze igitego 1-1. Umukino wabereye kuri Stade Ubworoherane. Nkuko bibona imbere yanyu rero, ku munsi w'ejo hazakomeza shampiyona ku munsi wa 11, ubwo hazaba hakina amakipe nka Bugesera izaba yakira ikipe ya Kiyovu Sport, ikipe ya Police yakira ikipe ya Gasogi, ikipe ya Rutsiro ikira ikipe ya Gorilla. Ariko kandi icyo nabura kubabwira nuko Rutsiro na Gorilla bazakina ku munsi wo kwa kane gusa, APR FC ku munsi w'ejo isaa 6 n'iminota 30 izaba ikina n'ikipe ya Espoir. Nguko uko byifashe, ndetse tukibagiye n'umukino nawo uzaba uhuza ikipe ya AS Kigali n'ikipe ya Mukura Victor Sport
kuri uyu wa kane. Iyo mikino rero nkuko mubibona niko izaba imeze. Reka twerekeze kuri Guinea. Ikipe y'igihugu ya Guinea yamaze kugera mu Rwanda, aho mu masaa sita yari yageze mu mujyi wa Kigali. Ikipe rero ikaba mbere yuko ihaguruka iwayo yarashyikirijwe idrapo na Colonel Dumbia, akaba ari uyobora igihugu cya Guinea. Uyu mugabo akaba arababwiye ati, cyangwa se uyu muperezida akaba arababwiye ngo nimutazana igikombe muzagarura amafaranga twabatanzeho kugira ngo mujye kwitwara neza hariya mu gihugu cya Cameroon. Gusa sibyo gusa, kuko banabashyiriyeho andi mafaranga azabafasha kugira ngo bakomeze kwitwara neza nka motivation cyangwa se nk'agahimaza musiki kugira ngo bakomeze nibura bitware neza bwo bazabavuye mu Rwanda bagiye muri Cameroon. Ariko twanaganiriye na Iraguha David n'umunyamabanga w'umusigire ushyira mu by'impira mu Rwanda Ferwafa kubijyanye n'uyu mukino, ndetse twabigarutseho kare. Ariko ubu ngubu twamubaje kubijyanye no kuba shampiyona izahagarara iminsi ibiri, umunsi wa 12 na 13. Kuki batatumye amakipe adafite abakinnyi ikipe y'igihugu bazahamagara, dore ko bizakorwa ku munsi w'ejo, ariyo yonyine atazakina andi agakomeza shampiyona? Adusubiza muri amagambo. Urabona ko shampiyona y'uyu mwaka ni shampiyona ikomeye, fite anje nyinshi. Uramutse uvuze uti bamwe bakine abandi ntibakine, so twatwashize muri condition zitandukanye. Izo condition rero zitandukanye ndizajya mutwirisha kwashe muri condition zimwe, niba bahagaze babahagaze, hanyuma bose nibasubukura bongere batangirire icyarimwe, bitavuze biti amakipe yatanze abakinnyi niyo azongera gukina nyuma yaho. So izo rero polemike zavuka nyuma nizo twashatse kugira ngo twire. Tuti bakunze ba televiziyo Rwanda no musozo makuru twari twabateguriye. Na makuru mugejwaho nange Uwera Jean Maurice hamwe na ekipe ngari yamfashije gutegura ndetse no kubagezaho aya makuru. Reka tubifuriza gukomeza kunogerwa na gahunda televiziyo Rwanda ikomeje kubagezaho.